Chezi nzaye temonde kare Jimmy azanire tanga bukuntu bigenza na karekezi nawe azanire tanga bukuntu bigenza sibo nzaye temonde ra nubwo nakazi ufite nzagukunda mva nzagukunda pe cha karekezi siki ko pege cyo ivugishije kuvugana nande wese ugiye he Sirikona ko ngiye gusenga. Nibyo biko atonize pasoro. Ngiye gusenga ngiye. Eh. Mve ngiye gusenga. Ngeze hari imbere mpura n'umuhungu. Arankaniza nero du story. Ugaranje umuje gusenga bise mbireka. Yino kanzu ngiye kuyikuramo. Yesu we umuntu no wahe? Ni umuhungu naoze. Eh? Karekezi. Karekezi uhe. Wa mu gukora mu za MTN umwe ikiboga ikiza cy'inzoga. Karekezi wanze. Ne uyu nguyu? Ino uwo nguwo. Nyungu. Uyunguyu. Aranje umeje neza neza. Ndo gusenga bivuye. Nago biba, nago biba. Ndakwemye gasop, rekeraho nga. Kubera iki? Umugabo wanjye gasop. Kubera iki se? Kubera iki? Oya, cahanga. Ni ibikurebe. Ngo umugabo wawe ni ibikurebe. Nta kuvuga. Nta nisoni. Gasop ko umugabo wawe nakuye. Nta gasop. Nta nisoni. Kurushaka umugabo wanjye. Agende avuga bajye bisanga naho bagiye kumara. Okay. Keri uraho. Muraho. Makuru. Imeza. Kugenda bivugisha mu nzira ra None se ngoza nagatoya wicare. None se ko ndimo kwihuta narinje kugusuhuza byose mu muboneho gusa. Zivuve ku mutima wa gituje. Nira ubukeya muri rusange nk'uno muhanda. Konje ngira gutya mvumva agatima kamvuga bara nta wundi muntu w'umushari ufite ku ruhande. Yari karekezi ko njya mubona anyibarishwa ngo penda ngo amakuru ye ngo bimeze bite nk'aya muri telefone ye nkabona amafoto yawe mwoherereje. Hakuruka numa gata? Nukuri kuri maka keze nta kintu dupanga. Buretse bimwe byo kwivuganira gusa bisanzwe naho nta kindi kintu dupanga pe. Nukuri kuri maka. Nta cyo kiri hagati aho ngaho, nta cyo ubwo nanjye ndabona amasaha arimo kunsiga. Reka ngende ariko witonde uko byaje ntuzanca inyuma. Ndagiye ariko nzaguhamagara kuri telefone dupange gahunda yanjye tuyoreze neza. Reka bijye ubwo naho utaha. Sawa urakoze. Kandi Imana ibarinde. Ego namwe. Zina Jimmy. Ngo mbigenze karekezi na Jimmy ni temonde kose bari kumushisha izi bintu umukobwa asigaye yibigamo buri munsi buri munsi ni kuri telefone karekezi yabaye karekezi namubonye aza yambaye niba ari agakote niba ari iki byacanze aza kureba pe urumva se wenda ageze mu rugo mu gitondo abantu ko batugonga neza Bura rero kankubwira. Asigaye kurya ibintu byose ni karekezi. Niho nkamubwira sependo pendo bite byawe. Njyewe namubonye ameza ati yajya gufatira ra kote arangije ayifunga mbona yinjiye umuryango. Arabyimye ndabo. Sha umva nkubwira ariko karaga kuri muri mitene ko nikeze. None se niba yarakunze uzabimubuza. Oya ntabwo. Turi ngo pendo ubwo niba bari kuvugana. Guno namuvise ndamuvise nguri hariye muri ariko nabikubwije kabisa simbe shusho wanje miss miss ejo se wazaje konsura sheri wanje sawa aba yatugoye n'abayabayanzano ababona bidutwaye mama nawa mama ndawo mukanya ngo zanira umuntu umunyu umuri ruhande ngo zana umuntu Amavuta igitunguru aho hafi ngo mpereza njye maze no kurambirwa kabisa Bibi najya duhaga henge tugira icyo twigana Ubwo si ibintu byari bimutwaye ko uretse kudutesha umutwe Oya ajya kazabwira mu magashaka umukozi Ariko zikari ibyo
kandi afite n'amafaranga yamuhemba tuzamubwira ashaka umukozi iyo nta muzika ariyo mbese mbibona amani ndakwereka nzanira na telefone itabe ngiye kintu kizanduye umuntu uguhamagaye ndawumureba da sista me iracitse irarangiye apo nabonaga ari sheri ngo ni sheri reka mwihorere wamuhamagara oya mwihorere irongeye Ninde? Ni seri wawe, arundi se. Alo? Seri biti? Amakuru? Sana ari yungu no turi mu rugo. Sawa, ngwino. Ufite ba seri bangahe? Ngaho Jimmy, Karekezi, ubwo n'uguhamagaye yitwa seri ntago ari seri nyawe buriya. Ufite bangahe? Ariko urasetse ni bangahe oya uracyamwani wabimenya wowe kamikorere nayo bantu baguteretse ari benshi rero aho kare niriwe mwiriwe murakora ndabona akazi mukarimo muraho neza amakuru ni meza Ni byiza ni meza Gusi urukomereza iki gihe cyose amafaranga uritegure kikwe amafaranga nayo akazi gafite kuzabaho neza ko utazagera mu rugo ngo tutaragorenge ubure n'ubuzima bubi ufite ikihe kiba cye ni ukuri nshaka ko tubana c'est vrai ubusirimateri ntabwo biba bimeze neza reka tubane twitwaze gake gake Basi iki cyumweru kirashira unsubije cyumweru kimwe basi iyi nzakusubiza noneho sawa reka tugende reka ngende sawa ndakwizeye wowe nizere yuko ibintu ari munange kuzahita umbwira nzahita musubiza vuba nabwo vraiment tout cas merci sawa sawa Niba utashye nyine ntakunda ndagiye nta kibazo ariko Nadine bagiye kukubarisha ejo bundi kendo yaranutse mana yanjye aranuka mana ibyo gutunye ngo iki ngo ni wa musore ujye umutereta ngo nanenye nagiye ndamubwira inzi yo ntazi yuko bakundana yaranutse ewe mukobwa ntanzi kashyira isoni ndahira naramurira ngo mbona umutoza mbabarire Bende ariko sha pendo simwe inzu ya undi yego mwa mukobwa ariko sha yumubonye ubona karishye nange mbana karishye nabo narinzi ka karishye arakarishye mu bigaragara ya karishye nange ga mureba kuri yangagira na kibazo sha ewe bigaragara se n'umuntu karishye yaragutse cyane ndakubwiye ngo yaranse ndandi kurira ariko akundura muhungu ariko aramukundaga mana yange kiza kaikezi zahatari narahuye ndamvugishije numva mvuye mu byanjye
Nuko ariko ni na mwiza nigeze gusura pendo ndabyibuka musanga yo. Uramo ngo ni mwiza cyane. Ariko nawe ewe ntago nari nzi uko no sikaje ganya arashaganya. Cyare sinzi ma. Nye nubwo ariko ntakunda utume. Ariko uramo ushonje kujya kujya guteka ariko ngo yikize ngiye guteka. Shamiri keze nanye reka nigendure njye mu rugo. Kigeze ngo ugeze imbere. Cha udoni tanje kabisa. Ariko ngo yara gutse nyine. Arano kuza. Ewe. Chane, ești cum acolo așa ta. Sige, ai ca ange la mâna. Acum dar e cu mine, din meniu cum o scoară. Repede! Nu are nici aranjin ca mic. Ibă, sunt aici la gutoare cu trupul. Oie, ca nu am aici la gutoare. Oie, nu am aici la gutoare. Oie, nu am aici la gutoare. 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 Tu mai ura. Pendo, mamă, cum se? Nu, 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 n